upload. Ubu ufite uratandukanye abantu bose bakwibaza ko imico yawe twarumiwe nta muntu n'umwe utakwibaza ko kibobo we kibobo kibobo we kibobo kibobo we kibobo kibobo we kibobo kibobo we. Kurikira umwana kibobo kuri Mujomba TV. Mutukutu cecetsera naniyo nita mwana kuriki nkubita nkubita naje umva uyu munsi naho nabyiteguye ngankubita witeguye ibikise witeguye inambara yawe mwana nkubita nkubita okay ngaho ndekuranye oya noneho nkubita mbibone nkubita ndakunto da no mutwe nguye nushaka nkubito nyice nkubita nkubita wandekuye ubundi urifuza iki oya nkubita mbibone noneho umva nange waje nabyambare nakwiteguye noneho nkubita tubibone Hason. Oya nana uhubita noneho ubona ho noneho irangiye umuntu aho mberishyana. Hason. Ariko ubundi bwo. Uzale nsuzugura ukaza yugendeje rugataha mu gitondo wasinze. Ibyo birakureba birakureba. Uhubita. Birakureba. Uhubita nkubita noneho mbibona. Nyamara ndakuno. Unabasima biki ngaho nkubita dore n'umuntu. Ano ndarushaka no kunkubita n'ingome ngahaye nkubita turebese. Nkubita. Okay. Nkubita. Nkubita naho ndo n'umutwe ngubi na ukwegeje noneho uhubita. Nkubita se turebe. Ndekura ariko. Nkubita nkubita turebe nkubita. Nkubita nkubita urebe nkubita nkubita okay reka mwihorere kuko ndamutse nkukubise ndaho nkubita ndahe nkubita nkubita noneho turebe nkubita aho ndi wanyoye ibiki nkubita nyira turebe nkubita ne mbanze umbwire wanyoye ibiki nkubita nyine kurusa kundi kumva no kwikira gusa abantu bari gushwanara nkubita noneho nkukubite nkubita se niba bivuze nakuru hari kubura inamba No, mubaze dore ngo aje ari kunkubita kandi ari waranika mukabanya amana n'impanze mbabwe uzi ingaruka sasiri muri ibintu ubu kubikora umugabo umugore wawe ntasoni umwe mukarwana n'urusa kurwanya kandi mubaze mubaze ejo bundi ntabwo mukoze ubukwe mukarahira imbere y'urukiko amasezerano mwarahiye murayibagiye hose izi saha murakabije nawe Nasoni nawe umusoro nganuko. Nabana babyumva. Usubwe inama mama muri kugira abana banyu n'izi. Eh? Umubaze. Ngewe ararijoro nkarara ngenyine. Ahubwo ndubabuze kimuruko. Nabuze kimuruko. Ngiye kintu ushaka kumwumbariza. Ngiye ibyo byose mba nabihashye nabishyize hariya nta kina babuze. Mumbariza ikina babuze kugira ngo ngiye ansange no mu muhanda aze kunigira n'abantu. Ukaza nkubita ukaza nkubita none. Ukaza mugabanye mishinya murakabye. Mwakabyanwe mugabanye mishinya. Eh? Nawe umugabo koko so umugabo mu rugo nimba mufitanye ibibazo mwabikemuye neza ko abana banyu baba babyo abana se iyo nguyo noneho ntago bararaba mu mbaza yagiye tukarara twenyine kandi ngaho dore mukabanye mishinya mutu nese ubu mugoro ubundi utunga urutoki umugabo akamushinga mu gahanga n'uwa n'imbere y'ubuyobozi mukabanye mushinya uzi ingaruka sasiri muri ibintu ubu kubikora umugore wawe ushobora kumukubita gutyo uyamwumbarize naho nkubitese ngaho nkubita kabanye umushinyi reba nk'ubu ngubu umugore wawe ni ufite amana naho ukuntu aba ari kukwisheta ubu ngubu ibyo byuma murimo bya brag ushobora kuhita umukubita urushyi uzi ko ari imikino akabaguyasa akabara ariko afande njyewe nta ngewe ndumva nta kibazo afande n'usanda ari no kuntu njyewe ntago namukubita njyewe sinakwikubitira umugore rwose nk'uko aba ari kukwishetaho ugiye ushobora kugira umushinyi ukamukubita urushyi nta nkubita akaba arapfuye usubira n'ikireto ko bafunga imyaka afande n'ubundi yari yabipanze nubundi yarabiteguye kagomba kunkubita nubundi ashashe nyine mukabanye imishinya nayo mata mukabanye imishinya kwire aho kugira ngo nzakubitirwe mu nzu yanjye abagenda no ugenda musubiza iwabo oya gabanye umushinya ucyo we mureke mukemura ibibazo byanyu neza subira iwacu ngiye nsubira n'uyu nguyu nayo mata umva ushobora gukubita umugore umugabo wawe
ugafata iratafari hari cyangwa oya oya ukabona apfuye afande hoya rwose oya hoya nabo ari uri kuri oya oya cyangwa abanye mushinga afande hoya ibyo ngibyo hoya mfarika mbagira inama mata nta wa mugabo nta wa mugore musabe ni mbabazi neza niyunge kweri mu bintu cyo kurwana mu bireke kweri ehe nyine nambabarire kobera ko bucya musaba imbabazi neza no sura musaba umeza gutyo urabona ya yakubabarira musaba imbabazi neza mu nene mbabarira kobera nakubwiye nawe nago uzongera kunika akazongera nago nzongera ndaziguhaye kandi nanjye mbabare nago nzongera gutaha none aseka ariko nyine mujye akanyamuneza dore njyana akanyamuneza afande urakoze afatana umugabo wawe afande nago bizongera afande urakoze namuse mufatana neza eh reka tujye kwiyunga n'uwundi buriya ni byinshi tujye kwiyunga eh musa mutye mu bibazo byanyu neza musabana imbabazi nk'abantu bakuru reka buriya no kunkubita se nago nibashiri hey shaboy king j like in a beat trust me Take me home. Yes, I'm looking like a blind owl. But my soul, you won't dare. Ngise fan. Nasuno kashugunya umwandano toravu. Eh? Toro. Mukobwa nkanga nko ngo kurete abashya yahantu musamu shugunya. Kandi nago bizongera rwose. Usha nago nakubabare. Nene se gugita hehe. Ntabwo. Ari ubanza wira bisuka ufite kumubiri. Eh? Nasuno ukagira umwandande ahantu hose ari wumbonye no mu. Ariko nagusabye mbabazi ndagitwaye nago bizongera. Ndashaka harya gitse muri pubere. Nimbura utanabonye hano hafi pubere kibikujugunya ujase imbere. Yego yego yego. Ako mbabarira ngendera ngo bizongere. Habundi urewe kunugana. Sikwagira umwana ufite imyaka 2. Imyaka 2. Hari urewe bisuka ikuri. Ako nugisuka handano gi. Nagusebye imbabazi nago bizongere. Tugende imbere. Tugeze. Kimbe namana mbabazi nago. Nase tugiye. Kimbe rubwo tugende nganize. Kimbe. Tugende. Kimbe. Bonaso nu Bundi igihugu cyacu kirangwa n'isuku n'umutekano. Ukabukwangiza amategeko y'u Rwanda yashyizeho bizenguke suku n'umutekano ntuzo wubahiriza amategeko wumva yego abana n'abana biwanyu zo babwira bagira isuku mu muhanda hose nakafandira gusabye mbabazi karaguzongeye dashikeje abantu bose kandi ngubonye n'igishishwa mu muhanda gito rugenda ukijugunyana hari pube n'ibyo abandi bantu bataye se eh ugira isuku Rwanda umukeru ugenda aje subwa kabona ahantu hari imyanda ubwo yatekereza ngo fadi ntabwo bizongera uruza ugira isuku ahantu hose ugiye n'umuntu ukubonye akatavuga no mukobwa wenda n'inanga bugiro gusa fadi karagusabye mbabazi ukaba uri kugira ibyikizo bitari byanjye aho urenga mushya tube tugenda tuganye ariko ndi kugera kure kanca kugira ariko ntuzongera ibi bintu rwose ni bibi ntabwo bizongera ibyo kujugunya imyanda hano hose ntabwo ari byiza ntabwo uzongera kandi murakoze sawa rero ngogera amahoro sawa rakoze afande ni kubona umuntu mukuru agenda ubwenge buri hasi ubu duteye uratandukanye abantu bose bakwibaza ko imico yawe cyo twarumiwe nta muntu n'umwe utakwibaza ko kibobo we kibobo amagi karyoshye suba yakwehe mwana ayandi bose uri nkoko se nkoko nkoko kazo zitera amagi amagi niyo yaranye narambuye bose nabyoje kubi sinakwishyuye se ntabwo nyishyuye bose nakwishyuye desa oya bose wari amagi atandatu bose wari amagi atandatu ugomba kunyishyura bose nari amagi abiri nakwishyuye desa nyishyuye nigendere bose wari amagi atandatu ariko ujyaho ngende ya bose wari amagi atandatu nyishyura nigendere nakwishyuye desa oya na bose ni wari amagi atandatu ugomba kunyishyura nkigendere ndi umuntu bamunkiza oya bose oya bose mbabara bose bose mbabara uretse ngende oya bose uretse ngende nakwishyuye desa wari amagi atandatu kandi nshaka kwicara nkigendere nakwishyuye ari ntabwo yigeze nabyo yigeze nabyo yigeze uramureye mu mfukura yabo oya bose ngiye mera magana atandatu nyine nigendere
ahubwo reka mbe nkizamo ingofero ngenda. Bose wanyishyuye? Nakwishyuye. Nkira bose. Nakwishyuye desa nago wabonye ko naze. Ahubwo nyishyura 300 wanyaye nigendere bose. Wari amajya 6. Namwe muri gupfika. Mba fana umuntu ari amajyanye none yanze kunyishyura. Ibeshya sunyegere nkwereka. Ibyo mwigize ibyo ngibyo. Uraza kunyishyuza se wowe hari deni mfite. Reka nze nkwereka ahubwo. Ibeshya se. Mama inga data, kabona matara ari seri. Banza tacye mu itorero ry'igihugu. Dukomeze imbere cyane. Dutwike. Mujomba TV isoko y'impano z'u Rwanda.